niyo mpamvu uzasanga kenshi njye njya mbibona naba ndi gushyingira umugeni nkigisha akajya kubona ukabona umugeni arimo arasinzira tekereza gusinzira ku munsi w'ubukwe bwawe kubera yuko arananiwe iyo arananiwe yahereye kujya muri salo yaraye muri salo benshi bucyacu bucyaro barara mu ntebe kugira ngo imisatsi yabo idapfa urumva ibaze naho umuntu abageni bo mucyaro barabice kugira ngo modeli bakubise idapfa noneho narangiza rero yaraye muri salo narangiza mu gitondo umujyane mu byo gusaba no gukwa noneho bakongera ko abageni batanarya noneho urumva nani mugoro ntiyariye no kumanywa ntiyariye kubera iki ubukwe bukwiye kuza ari intambara ari ikintu kiremereye abantu ntabwo bikiri ngombwa byaragaragaye ko abantu 30 bakora ubukwe bukaryoha ko ari bwiza ariko yango ujye gupakira amakwasiteri y'abantu baze banakonsome benshi bazanwe no kuvuga no kunegwa no kuguca intege ngo ntibaberanye ntibagize bate uwo muberanye ni wewe niwe wawe niwe gusa ibyo abandi bavuga ntabwo wabyitaho hari akantu keza nakubwira sabe ubu ngubu urabona mu byukuri Reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza wo kurikiza Isimbi TV nizere yuko umeze neza mu gice uherereyemo nizere yuko ibintu ari amahoro niba bitanameze neza kuri wowe ufunguye iyi video ndagukomeza nkwifuriza kwakira ubuzima urimo niko muri ubu buzima bigenda umunagira igihe cy'ibihe byiza ibihe bibina by'ibikaza yego biratugora kubyakira no kubibamo ariko niko biba bigomba kugenda ndakwibutsa ko Rwanda Forensic Laboratory bapima DNA mu Rwanda mu buryo bworoshye cyane wabagana ku Kacyiru cyangwa ukabahamagara 4-6-6-6 hanyuma nkakira Padiri Amerika Victor numwe mu bapadiri tujya tuganira by'umwihariko akaba umwanditsi w'ibitabo reka tubanze isengesho mbere y'ikiganiro cye kugira ngo bigende neza ikiganiro kiraza nyuma urakoze ku izina ry'Imana Data na mwana na Roho Mutagatifu Amen Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ngomo yawe gere hose ushaka gikorwe munsi nuko gikorwa mu ijuru ifungure dutungure duhe none tubabarira icumuro byacu nkuko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshye aho gukiza icyago Amen ku izina ry'Imana Data na mwana na Roho Mutagatifu Amen. Yego, arakoze cyane Padiri Victor America. Ntago ari ubwa mbere mumubonye ku Isimbi TV, ni inshuro ya kenshi tumaze kumwakira. By'umwihariko reka mbanze aka kabazo. Yego. Nubwo katari mu kiganiro. Yego. Nigeze mbona abantu bakubaza bati se kuki Padiri asenga akanuye. Biba bimeze gutati ko tubona bidasanzwe. Yego. Sinzi niba iyo komentari warayibonye. Narayibonye. Ba rero mu gusenga gusenga isengesho turifata nk'ikiganiro hagati y'umubyeyi n'umwana iyo tubwira Imana ntago rero mu gusenga cyangwa se buryo umwana abwira umubyeyi we biri mu bwenge bwinshi ngagomba kuba yitwaye gutyo ikenze nuko wumva witeguye mu mutima wawe uvuga uti ninjiye muri rya sengesho mu kiganiro cy'urukundo n'Imana yanjye ndi kuyibwira naho rero gusinzira na attitude kuko harushora gusinzira ku bw'amaso ariko umutima we warangaye aho rero nibwira ko ari uburyo kandi rero nk'abana b'Imana dufite ubwigenge umuntu yasenga mu buryo bumubereye biza hari giye bizaho ko nasenga nsinziriye cyangwa nasenga ndi maso ibyo ngibyo nibwira ko aho ngaho no buryo abantu bibafashamo wasenga ahumirije bikabimufashije wasenga ari maso akabimufashije aho ngirango ikingenzi nikire mu mutima yego hanyuma Padiri Victor America yatuzaniye ibindi bintu bishyashya nkuko mubimenyereye akunze kuzana afite igitabo gishya hari cyo yigeze gukora kitwa urarwubake cyane hari ibindi yakoze bine biri hano wenda murabibonana hano ku ruhande rwe yego ibitabo bine ariko nabyo inyuma urebye neza inyuma ku gitabo yego handitseho ngo urarwubake cyane rimwe cyangwa kabiri cyangwa gatatu cyangwa kane kugera kuri kane Padre reka duhere ku gitabo cyitwa iwacu mu rugo yego ndabona kiriho umusore n'inkumi yego bari gutonora ibishyimbo no bafite ikigori mu ntoki ubona bari mu dukino ukuntu buriya navuga ko kurikije kubona ku gishushanyo nubwo aba bantu navuga ko baba wenda batarashaka ariko igishushanyo baragaragara nk'umugabo n'umugore bakibana
nabajene mariye bari kumwe barishimye mu rugo rwabo ariko barakorera umurimo hamwe barimo baravungura ibigori iwacu mu rugo rero nahangaha hari bari mu ikarita y'u Rwanda iwacu mu rugo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ariko none bari mu rugo rw'iwabo mu rugo rusanzwe aho ngaho mu rugo nyine icyo gitabaro kitwa iwacu mu rugo ndabona mu ijambo ryo gushimira ari naryo ribanziri riri kuri page ya gatatu y'iki gitabo yego ushimira umuntu twa Kuri Ngarambe mukandemeza yego kubera icyo ari wowe washimiye muri iki gitabo niwe wacyanditse yaragufashije byagenze gute ifoto ye rwose iriho hano ndetse no ku kuri page ya gatandatu uyu mubyeyi Kuri mukandemezo ngira ngo arazwi hose mu Rwanda nk'umubyeyi witangira umuryango cyane cyane mu biganiro atanga kandi ntago afasha umuryango mu buryo bwo kuri radio gusa no mu itangazamakuru no mu buzima busanzwe navuga ngo mu by'ukuri ni nyirasenge wa benshi kuko agira abantu benshi inama namwifashije rero nk'umuntu twagiye tunakorana ibiganiro by'umuryango kenshi kuri radio Rwanda hanyuma rero nsanga ari umuntu wadufasha kujyo iki gitabo ngitekereza hagana hasi yanditse ngo dukemurire ibibazo iwacu mu rugo nabonaga rero ari ngombwa yuko dukwiye kwigisha abantu uburyo bwo gukemura ibibazo ingo nyinshi kuri iki gihe urazibona zirimo amakimbirane harimo za gatanya nyinshi hari umuhanzi wabiririmbye ngo gatanya uyu munsi ngo sigaye ziruta za Mariya ubukwe buba uyu munsi harimo ikintu cyo kwiyanga mu buzima abantu bakiyahura bashakanye umwe akiyahura cyangwa agasiga yishe uwo bashakanye harimo abana bata urugo bakaba inzererezi hakiri kare mbese navuga ko mu muryango hari ibintu byinshi ibyo rero by'ibibazo bihari hari ukubanza kureba ese nta gisubizo gishobora kuboneka kivuye mu rugo mu muryango tw'ubwacu kuko mu muryango aho ngaho navuga ngo niho ubuzima butangirira no twese tuvukira mu muryango niho butangirira ngira ngo rero ubuzima bwananiranye mu rugo mu muryango buriya no mu gihugu biba byakomeye haba harimo ikibazo abantu bakwiye kubona hakiri kare gushimira rero uyu mubyeyi Kuri Mukandemezo ndamushimira kuko twarafatanyije ari ugusoma iki gitabo ndetse no kugikorera ijambo ry'ikazi uti dukemurire ibibazo iwacu mu rugo hanyuma ku rupapuro ku gifuniko inyuma naho ti mu rugo nta kibazo tutabonera igisubizo hanyuma se kuki gatanya zihari nyine kubara ko harimo uko kutabanza no kugoragoza ibibazo byo buriya nk'uko abanyarwanda babivuga nta zibana zidakomanya amahembe ibyo ngibyo kuba abantu batakumvikana bibaho ariko se kuba nta kumvikana no twashakanye bivuze ngo abantu bahanze bahita babimenya ko habaye iki kibazo kuko kuri iki gihe nyine n'ikoranabuhanga ryaraje ikintu cyose cyaba mu rugo ugahita ubona umuntu yabikubise kuri status ye ukabona yabikubise kuri profile akira hose yuko byagenze gutya mu rugo ntago mvuze ngo abantu bagire ibibazo babihishe ntago aricyo nigisha kuko n'abanyarwanda baravuga ngo nta utwika inzu ngo ahise umwotsi ariko nanone hari n'igihe abantu bashaka kugaragaza umwotsi nta cyahiye gihari kugira ngo barangaze abantu cyangwa se wenda habuzemo no kwihangana izo gatanya zose zishobora kuba rero zihaho usanga impamvu zaza ari impamvu zagakwiye kuba zaganirwaho zikabonerwa igisubizo cyangwa se abantu bakagenda bafasha abantu kugira ngo bihite bijya hanze y'urugo dore ko burya niyo tugize ibibazo mu rugo iwacu abatwumva ntabwo ariko baba batugiriye inama cyangwa batugiriye impuhwe hari abatwumva banabyishimiye ko byabayeho hari abatwumva bakwishimira ko dutandukana hari abatwishimira nyine inkuru bazibonye aho hose rero ni byiza ko kubanza tubanze tugerageze ndetse n'ibinaturenga twebwe babiri abashakanye nk'uko hano bigaragara umugabo n'umugore bicaye barimo baganira banafatanya umurimo bavungura ibigori bejeje aho ngaho muko kuganira burya hari umwanzuro ushobora kubonekamo ndetse hari n'abantu bita inshuti z'umuryango nibiba byanze aho ngaho izan nshuti z'umuryango tuye twazihamagara batugira inama ku kibazo iki n'iki nimba byanze dufite imiryango tuvukamo cyangwa se iyo twashatsemo tubwire abavandimwe bazi batwumvira ikibazo twagiranye ariko hari igihe usanga ikibazo kivutse umuntu ati ntibishoboka sinshobora kugira ngo tukirukanyira muri gatanya ntarebe ingaruka byayo ntarebe rwa rubyaro babyaranye bari kumwe ese ko we mushobora gutandukana nk'umugabo n'umugore b'abana twabyaranye bo baratandukana natwe nk'ababyeyi barajya hehe kandi n'uburenganzira bwabo bwo bagombye kuba barimo bishimiye urwo rukundo n'ikinyotere hagati y'ababyeyi bombi yego ku rupapuro rwa 17 uvugamo ibibazo byihariye abapfakazi bahura nabyo yego hari ibyo bahura nabyo bitandukanye n'ibyo abagore basanzwe bafite abagabo bahura nabyo urakoze ni byiza icyo kintu kugikomozaho buriya hari igihe tuvuga umuryango
tukihutira kubona umugabo n'umugore n'abana kandi nyamara umuryango njyewe nagiye ngaragaza ko umuryango urimo ibyiciro byinshi by'abantu hari umuryango harimo umugabo n'umugore bonyine ari babiri wenda bakibana hari umuryango urimo umugabo n'umugore n'abana hari umuryango urimo umugabo cyangwa se umugore arera abana wenyine tuvuga wenda ari umupfakazi akaba arera abana wenyine hari umudivorce watandukanye mu mategeko hari abarongeye bakabana bakiro Maria kandi afite isezerano n'abana ku ruhande mbese hari ibyiciro byinshi by'umuryango dukwiye kureba hari umuryango w'imfubyi zirera burundu imfubyi ubwabyo akaba nta babyeyi bafite ibyo rero noneho tugende kuri iki kiciro rumbajije cy'abapfakazi bagira ibazo byihariye icya mbere kiriho abapfakazi bakora inshingano za babiri icyarimwe niba ari umupfakazi w'umugore cyangwa w'umugabo araza kuba icyarimwe papa abe na mama ikindi bigira inama ikindi hari ukuntu bahura n'ibibazo by'abantu bo hanze bashaka kubagirira impuhwe umuntu akavuga ati koshabura abantu zabashobora wenyine agaza ameze yidentifiye nka papa wabo bana cyangwa mama wabo hari nibindi ashaka ariko hafite ibindi binda ashaka bagira ikintu cyo kwiheba no kwigunga bagiye kongera kugira ibihe bibi periode de crise yo kwibuka ibihe byiza bagiranye n'ababo batakiri kumwe ibyo rero biba ari ikibazo gikomeye hanagaragaje rero nibura ibintu umunani by'ibazo byihariye ku ngo z'abapfakazi ku bantu bazasoma cyangwa se bazagura iki aka gatabo nkisa gatabo gato yakoreraho ugereranyije n'ikindi ni kinini cyane harimo n'umuvugo rero muremure yego kuki wo ushyizemo umuvugo mu gitabo cyawe nakizemo umuvugo kuko itite cyangwa se inyito y'iki gitabo iwacu mu rugo ni inyito iryoshye habwa nese ntago na shaka umusizi umusizi wamfashije yitwa Rumaga Junior kugira ngo nsige nibura muri aka gatabo nkiremo yo dedikasi y'uyu muvugo kuri rizina iwacu mu rugo afite uko abivuga rero ku iwacu mu rugo ari nge nawe ku rugo rwacu burya n'urwacu twebwe kandi rwacu bwite kandi tugomba kurwubaka ariko natwe burya tunarusenya hano akagira impanuro atanga mu buryo bw'abasizi aha rero ni uburyo nashatse nabishyize mu mugereka kugira ngo ndyoshye iki gitabo niyo souvenir birimo yego wenda ku bantu bakeneye kuzakigura cyangwa se kuzamenya byihariye byinshi bigikubiyemo tutarakivaho bakigura kandi kiboneka hahandi henshi habaye ibitabo byawe muri karitasi na hehe cyane cyane ubu ngubu biraboneka ubu ngubu ko ejo nibwo nabishyize ahabona biraboneka hano kuri Pro Maria kuri Saint Famille hariya niho ibitabo byanyu ubu ngubu byose bisiga biherereye mbere yuko bijyana hano muri librairie karitasi ntabwo biragerayo ibyo ntabwo biragera ko nabyo bizagerayo ngo bikeneye bisanga muri Saint Famille hano hepfo basanzwe bagurira ibitabo abenshi ndumva bahazi igitabo gikurikiyeho habanza icyitwa iwacu mu rugo nicyo padiri yarafite mu ntoki hanyuma hakurikiye cyitwa ngo ni wewe ni igitabo nacyo cyanditswe muri Kamena uyu mwaka nibwo cyabaye printed na imprimer isanzwe ikorera padiri hanyuma munsi kuri iyi foto kandi kaho gushinga urugo ni umugani yego iki gitabo ndabona giteye amatsiko harimo wa muntu umuntu wese ashaka kuzabana nawe kuri page ya mbere hari aho nanditse ngo ni wewe wanjye gusa aha rero kino gitabo nagira ngo mvuge ko nubwo cyakoreshwa n'abandi bantu bose ariko iki gitabo ni mbere na mbere ni cy'urubyiruko abasore n'inkumi bagitangiye ya periode yo kurambagiza guhitamo bazabana nabahitiramo kubanza kure gusoma kino gitabo bakareba ese uyu muntu turi mu rukundo uyu muntu tugendanye uyu muntu duhararanye uyu muntu tuma nasinzira uyu muntu mara ntekereza uyu muntu neretse ababyeyi banjye ese mbere yo gufata umwanzuro wo kumujyana mu rukiko kuko hari mu rukiko ntago ari ugukina no gutera igikumwe nyine ugasinya ubu kamanitse nyine ubwubyiyemeje ukagenda ukajya mu rusengero cyangwa se ukajya muri kiliziya ukajya gusezerana aho ngaho mbere yo kujya aho hantu ubanze wibaza iki kibazo uvuga uti si uyu muntu ni wewe uyu muntu niwe wanjye ese uyu muntu niwe gusa niwe wenyine hari ahantu dusoma muri bibiliya avuga ngo nuko imana imugenera umufasha bakwiranye ese uyu muntu koko niwe dukwiranye aho kugira ngo umuzane ejo uzahore urehareha ubone ko adakwiye niho uzasanga umuntu azana umugore ariko agakomeza kwirebera abandi bagore amurengeje amaso niho uzasanga umuntu azanye umugabo agakomeza kwirebera abandi bagabo arengeje wa wundi amaso icyo gero ntago aba ari wewe
kuko naba ari wewe akaba ari we wawe akaba ari we wenyine nkuko warubivuze akaba ari we gusa azaba ari uho ruhanze amaso uharanira ko atera imbere ko gutera imbere kwawe nukwe uharanira ibyishimo byo kubyishimo byo bizaba ari byawe numva mbere na mbere rero ari cyo nakubwira kuri iki gitabo navuga ngo gikuyemo ubutumwa bw'urubyiruko gukubaka umuryango yego mu ijambo ryo gushimira rero washimiye umusizi rumaga yego ari nawe watanze umusanzu muri iki tumaze kurebamo yego unashimira nanone Cardinal Kambanda yego wanahaye uburenganzira cya gitabo gusohoka yego nyina w'ibi bitabo nicyo mvuga yego kubera icyo ari aba ngaba cyane cyane washimiye ku rupapuro rwa gatatu muri iki gitabo rero nashimiye abo ngabo uvuze mpereye kugushimira uwo musizi Rumaga Junior kuko mbere na mbere ubwe n'urubyiruko kandi ahangaha mu gitabo ngaruka ku bijyanye n'umuco nyarwanda ni gute dushobora kwigira ku muco nyarwanda mu buryo bwo gutegura ubukwe bwacu harimo kugisha inama abakuru harimo kutiyemeza ubwe ngo wumve ngo nibyanjye ndabyemeje kuko ubukwe harabifata nk'aho ari gahunda z'abantu babiri bahuriye hariya cyangwa hariya nyamara buri ubukwe ni gahuza miryango ni gahunda z'imiryango zigomba gufata igihe aha rero ndavuga nti ni byiza ko ndeba umuntu ukibyiruka umusore amfashe kugira ngo nsome iki gitabo byo nanditse kandi nawe ubwe ashishikarize bagenzi be buri uvuga ijambo ry'ikaze no kuvuga ngo ni umuntu wasomye igitabo kandi agashima ibirimo kandi agashishikariza nabandi aho rero ni impamvu natangiye mushima ari nko kwaro bivuze ntago nako nabyanditse ngo sinakwibagirwa kongera gushimira nyiri cyubahiro Antoine Cardinal Kambanda wafashe igihe agasoma cya gitabo kitwura rwubake cyane kuko navuga ko ari cyo cyabyaye ibyo bitabo byose bine ndetse harimo n'ikindi kitwa ni wewe nubwo iki gitabo mu kubibyara ni ibitekerezo nigendeye ku bandi ariko ntago navuga ngo ibirimo hano byose bikubiyemo hano hagari ibyo nagiye ngira ibyo nifashisha kugira ngo noneho ndebe ubutumwa bwihariye mpaburi kiciro ubwo rero ndavuga ngo ibitabo kuba byaravutse biraturuka kuri cya gitabo cyasomwe kandi kigatangwa uburenganzira na nyiri cyoro Cardinal Antoine Kambanda unashinzwe n'umuryango mu nama y'episode turi ka mu Rwanda aho rero niyo mpamvu namushimiraga nk'umwihariko yego hanyuma se ni wewe abawe gute rero ngira ngo nibyo bikubiye muri iki gitabo kubera yo kuvuga ko kigenewe abantu bose ariko cyane cyane abasore n'inkumi urubyiruko muri rusange babandi babantu bagishakisha wa wundi we utubwira muri iki gitabo ni gute umuntu abona uwe ukavuga uti uyu ni wewe ko ni wewe buriya rero igisubizo cyinshi cy'icyo kibazo mbajije kiva mu gihe igihe dalota ni ukuvuga ngo icyambere kiriho umuntu ahuye n'umuntu amarangamutima y'urukundo burya buri muntu wese arayagira iyo kumva uhuye n'umuntu kumva uramwishimiye ariko cyane cyane kenshi buryo utuntu dukurura abantu kuko yishimiye umuntu n'utuntu tudafatika rwose twabasha kumvuga n'uwatubonye wenyine ushobora kuba umuntu yagukunda ngo uguseka neza undi akaza akabona ahubwo ibise kumeze nk'urizi ushobora kuba uriya bakamukundira yuko wenda ari umwana w'umuhanga yiga neza undi ntaba ari byo ashyiramo imbaraga undi akaza gukundira ko ufite ifaranga undi akaza gukundira ko uri umusitari uri umuntu uzwi aho ngaho rero mbere na mbere hari igihe usanga navuga ngo imbarutso y'urukundo akenshi ntago aba ariyo yubakiyeho rwa rukundo ruramba habasigaye rero gutahura rwa rukundo ruramba umuntu afite navuga ko bituruka hagana hehe uko kumenya ko ari wewe biraturuka ku kubifatira igihe ukamenya igihe ugiye kwinjiramo ukamenya uti igihe ninjiyemo ndi umukobwa ubu ngubu abasore batangiye kundeba bivuze ko nshobora kuba umugore kugira icyo cyose utangiye kurambagiza uri umusore vuga uti igihe icyo cyose nshobora kuba umugabo kuko ubu ngubu abakobwa nabo batangiye kumbona barambona iyo ntambuka no mu byo nkora hanyuma icyo gihe rero byatangira kumva wafashe uwo mugambi wo kubyinjiramo ugatangira nawe rero navuga ngo gukanura ugatangira kurebesha y'amasaha yo guhitamo abanyarwanda bakavuga ngo guhitamo ni ukuzinuka noneho muri kwa guhitamo rero ni batatu ni bane ni batanu ugize uwo umutima wawe uguyeho wa wundi umutima wawe uguyeho ugashakisha uburyo ki wamumenya haba ari ukumukuraho amakuru umwitegereje haba ari ukubaza abaturanye nawe cyangwa ababana nawe haba ari ukumugenderera buhoro hakazaba igihe rero noneho rero cyo gukora ku buryo muvugana ku kuvugana kumenyana ukamenya uko atekereza ukumva ko bihura nawe n'ibitekerezo byawe
kuzageza igihe rwa rukundo rubaye develop. Iyo rwa rukundo rujemo nabyo ntibihagije. Hari ukubihigiye. Hari ukuntu ubona kuri iki gihe rero ibijyanye n'ubukwe budategurwa mu buryo bukwiye. Aho usanga abantu barahuye baramenyanye nyuma y'amezi abiri save the date. Nyuma ubukwe hana hakuyakira hana bikabirarangiye. Kera bafataga igihe cyo kumenyana imiryango ikamenyana. Hakaba igihe cyo kurambagiza. Hakaba igihe cyo kugira gute cyo gufata irembo. Hakaba igihe cyo gusaba. Hakaba igihe cyo gukwa. Hakaba igihe cyo gutebutsa. Hakaba igihe cyo guheka umugeni. Hagakurikiraho na bya byose bukeye bwaho gutekesha bagatwikurura bagasura abageni. Ibyo niyo se ndi kukubwira. Ariko kuri iki gihe biratangaje. Ubukwe bukiba nyine ubu bwahagaze. Twihanganisha n'abagize ibibazo y'uko ubukwe bwabo bwahagaze. Imana idufashe iki cyorezo giherere ruhande rumwe kandi abahanga nawe kurikirana babone igisubizo kirambye. Abantu bongere bishime basubire mu bihe byo kubona kuko ubukwe nyine butuma abantu babaho n'imiryango yaguka. Ariko biratangaje ubona kino gihe ubukwe butegurirwa umunsi umwe. Abantu bakamenyana bagasabaga ko bakaranye bagatebutse uwo munsi na mu gitondo bakajya kumurenge ako kanya byose umunsi umwe bakamutekesha uwo munsi bakamutwikurura uwo munsi bagataha. Aho ngaho rero ni huti ntago uresa amenya kandi buriya buri gice cyagiraga icyo kivuze kikagira ubutumwa n'inshingano zacyo. Ibyo rero byarafashaga cyane kavuga ngo kugira ngo uzamenye ni wowe rero niba uwo muntu ari wewe harimo kubanza kumumenya harimo kubanza guhitamo muri babandi benshi wamenye harimo noneho gukunda ufata igihe cyo kumukunda nawe akagukunda haba igihe cyo gusangira ibyiza n'ibibi mu buzima kugira ngo umenye uko umuntu yihanganira ibyo byose ntawe ubihamagara ariko biraza ariko hakamo na espace temps igihe gufata igihe atari huti yego ku rupapuro rwa 19 yego uvugamo ibijyanye n'ubusugi n'ubumanzi mu guhitamo wa muntu wa ni wewe tuvuga nkuko wabivuze uti mu rutirigongo rw'iki gitabo turaza gushingira kuri ibi bintu donc ubusugi n'ubumanzi hari cyo bivuze mu kurambagiza yego icyo bivuze ntago mvuga ko kuri iki gihe tugezemo abantu mu kurambagiza no kuvuga ngo abantu bagiye kurambagiza amasugi cyangwa imanzi kuko nanavuga nse aba babarambagiza barabambagiza barabaki bo nabaki bo ni isugi ni imanzi sibyo umuntu yatindaho icyo natindagaho ngaho navuga nti urubyiruko rukwiye kwitondera bya bintu byatesha agaciro ubumanzi bwabo cyangwa ubusugi bwabo ariko aha ngaha nibutse yuko buriya ubusugi hari igihe abantu bafata ubusugi bagafata ubusugi buri biologique buri biologique buri physique k'umuntu abaye isugi cyangwa asabitakaje cyangwa umuntu abaye imanzi cyangwa satakiriyo nyamara hirya y'ibyo byose hakaba noneho navuga ngo ubusugi cyangwa ubumanzi buri morale abanyarwanda ni batera urwenya bati kana kure yabaye isugi y'insubirane no kuvuga ngo wa muntu urugero wenda wabanaga n'umugabo gihe kikagera akamara igihe kinini atabona umugabo ati nabaye isugi y'insubirane no kuvuga iki bishatse kuvuga iki rero aho ndabijyana mu buryo buri morale cyangwa spirituel ko umuntu ashobora gutakaza ubusugi cyangwa ubumanzi bwe biolojikoma kuko wahuye n'umugore cyangwa wahuye n'umugabo sibyo ariko ntubitakaze moraroma no kuvuga iki niba byaratakaye nkicuza hari anaguye mu cyaha ntibikwiye ukongera ukirundarunda kuko wari wanyanyagiye ukongera ukiyegeranya aho rero mu byukuri navuga ngo moraroma usubiye kubisugi usubiye kongera kubona ko hari awahemutse wongiye ugarutse aha rero no kuvuga ko mu byukuri n'abarambagiza bakwiye kureba wa muntu ufite valeur wa muntu wiyubaha wa muntu niyo yaba yaragize gute hari uko yacitswe bimenyekana cyangwa ntibimenyekane ukabona yariyegeranye reka ngo urugero ufatika hari abantu ahitamo gushaka umukobwa wabyariye iwabo wabyaye nibura inshuro imwe haba turi ya muntu wabyaye ariko akabikuramo isomo kabona n'uwo yafashe umurongo w'icyerekezo uriya muntu namushima kurusha undi ntarabona aho yerekeza aho rero n'urugero naguha yuko bavuga ngo uriya muntu agendeye kuri iyo valeri y'uburyo cy'umuntu yitwaye na nyuma yo guhura n'ikibazo kuko hari na benshi bahura n'ibibazo ntibigaragare hakagaragara wa wundi wenda kuko abyaye kuko bigenze bityo yego mu bijyanye n'imihango yo gushyingirwa hari ibyo wenda mukanya uvuze bigaruka uvuga uti urumva bisigaye biba umunsi umwe bikarangira mu by'ukuri ni ikibazo ariko nanone hari imihango abantu bamwe basigaye bifuza kwivamo yego wenda hari nk'ibyo bavuze bijyanye n'imisango usanga abantu bambara amasaha abiri bavuga imisango kandi n'ubundi bazi neza ko umugeni bari mu mutanga bati yagiye mu mahanga ku ishuri ntawuhari cyangwa iryo zina mutubwiye ntari iri hano bazi neza ni ugutakaza igihe wowe wumva ari ibiki byavamo yego hari barabisigaye babisukwizingira hamwe bikaba umunsi umwe mu masaha make ariko se mu byo
mu byo wabonye ubijyanye no gushyingirwa ni nk'ibiki gihagombye kuvamo kugira ngo nibura bijyane n'icyerekezo turimo yego murakoze reka mbanze mvuge yuko burya umuco w'abantu urakura ntago umuco navuga yuko uvaho cyangwa uvanwa kuko umuco biri mu bigize ubuzima bw'abantu ariko umuco urakura harimo uko umuntu ugenda ukura kandi nuko n'abantu bagenda bakora bagenda isi yarafungutse yabaye umudugudu uko abantu bagenda babona n'ibindi byaba handi byiza bishobora gukoreshwa ariko ntago dukwiye gutakaza umwemerere wacu umvuga aho ngaho ukavuga uti rero hari ibyo babona mu byanye no nubukwe bikwiye kuvama ya misango iriya misango rero burayari ifite akamaro yari ifite akamaro gusa ricyo nange kubanye kwitenge ntashima abantu bakajyaho ngaho mu bukwe bakicara bagategereza amasaha n'amasango uko waro bivuze bakavuga nyinge kinini barimo babeshenya nta mukobwa ubaha bwa ruryo babikoramo niki ugasanga n'ababyungukiramo babigize umwuga nyine yo kujya navuga ngo ababyeyi bahora bajya gusaba abakobwa bose bo mu Rwanda bafite umuntu bashima ngo kanaka iyo yasabye biba byiza nguya umugabo ngazi kanaka iyo yasabye biba byiza kanaka ni uzanze bene abo barakodesha ya barakodeshwa kandi baranahenze ariko nyankubwire ngo buri buriya bukwe bwagiraga agaciro kuko wasangaga bwa buri kuba ari gahuza miryango koko muri kwa kumurika abakobwa bazanaga abakobwa bagize uwo muryango bakazana abakobwa ndetse n'ababyara babo bakabamurika uziko mugo kubamurika hari abandi basore babonagamo abandi bazashaka bwari uburyo buriya bw'umuryango uyu niyo wagize amahirwe yo gushyingira kwerekana abana b'abakobwa babo bafite kuko mu gusabuzi ko bazana abandi baherekeje mugenzi wabo bakavuga ati niba rumunabye cyangwa niba kurube nibaze ariko nabo benshi basigaye bakode nabyo nicyo cyakibazo nyine ndi kukubwira hakaboneka banyirasenge bagatega urugori banyirasenge bakabakubahwa bakerekanwa mu ruhame buriya byarashimishaga byakomezaga umuryango rero navuga ngiye cyo mvuga ibyiza nibihame kuko bigize umuco wacu ariko ibyo dukwiye gukosora kugira ngo abantu badatinda muri iyo rutine cyangwa kukamenyero k'umuco nabyo bikosorwa harimo nyine iki kinyo navuga cyo kujya kurambirana ugasanga abantu bahereye mu gitondo bageze sangahe ikindi ngira ngo mvuge ahangaha nanabitangaho n'icyifuzo kuba bireba hari ibihugu bitandukanye nagezemo ntungurwa n'uburyo kibakora ubukwe twebwe navuga ngo dukora buriya dukora ubukwe butatu kandi bumwe bufite agaciro bwabo no kuvuga ngo hari icyo twita culture wedding nibyo gusaba no gukwa hakaba ibyo twita church wedding kujya mu rusengero hakaba na civil wedding ibyo kujya mu rukiko hari ibihugu rero uhita mahujya hamwe muri aho ahasigaye bakakwandika mu bitabo byumvikane neza ntago nkura aho hose hajyayo bivuze ngo abantu bashobora kuza bakipresenta ibyo tubigisha mu itorero cyangwa muri kiliziya tukabibigisha bakuzuza mu bitabo niba bagomba kujya ku murenge ibyo bagomba kuza ngo bajye mu bitabo bakabikora ibyo bagomba kuza mu muco mu babyeyi bakabikora ariko no ugiye cy'ubukwe usanga abageni tubavuna bakajya hari ahantu hatatu hose bakagomba kujya gusaba no gukwa kandi niyo mpamvu uzasanga kenshi ngiye nyambibona naba ndi gushyingira umugeni nkigisha kajya kubona ukabona umugeni arimo arasinzira tekereza gusinzira ku munsi w'ubukwe bwawe kubera yuko arananiwe yahereye kujya muri saro yaraye muri saro benshi kenshi mu cyaro barara mu ntebe kugira ngo imisatsi yabo idapfa urumva ibaze nawe umuntu abageni bo mu cyaro barara bicaye kugira ngo modeli bakubise idapfa noneho narangiza rero yaraye muri saro narangiza mu gitondo umujyane mu byo gusaba no gukwa noneho bakongera ko abageni batanarya noneho umva na nimugoroba ntiyariye no ku manywa ntiyariye kubera iki ubukwe bukwiye kuza ari intambara ari ikintu kiremereye abantu ku buryo usanga umuntu umunsi w'ubukwe aho bwari umunsi atazibagirwa wo kubabara kwe cyangwa se wo kumuremerera mu gihe wagombye kuza ari umunsi uryoheje w'ibyishimo ubu n'ibi bya corona nubwo corona yatuzahaje ariko hari isomo yadusigiye ikintu cyo kubahiriza igihe cyangwa se no gukuraho ibitari ingenzi nashimye abantu babona ko usanga bafite team y'abantu nka 40 bamugaraje ntabwo bikiri ngo byaragaragaye ko abantu 30 bakora ubukwe bukaryoha ko ari bwiza ariko yango ujye gupakira amakwasiteri y'abantu baze banakonsome benshi bazanwe no kuvuga no kunegwa no kuguca intege ngo ntibaberanye ntibagize bate wowe muberanye ni wewe niwe wawe niwe gusa ibyo abandi bavuga ntabwo wabyitaho hari akantu keza nakubwira Sabe ubu ngubu urabona mu byukuri bafunze nyine ubukwe ntago bwemewe muri ibyo by'iminsi 15 babivuze kwa kangahe ni kwa mbere hari abantu mu paruwasi bahise babikora bagahita babaza padiri ati dukora iki ejo yahise bashyingira ejo abantu benshi bakoze ubukwe ejo abantu benshi bakoze ubukwe bwinshi muri iki gihugu cy'u Rwanda kuri uyu wa kabiri
ha ku tariki 22 ni wo munsi wabayeho ubukwe bwinshi bahise babwira bababwira ati muze tubashyingire ariko ajya gukora umuntu afite abantu babiri afite abantu batatu ubukwe burabaye tayari yiguma mu rugo umuguma mu karere igiye kuba bagiye kujya mu kwabuki bari kumwe ibyo se bitwaye ni cyero mu kwari cyane pandi akandi kantu cyako uvugaho muri iki gitabo mbere yuko tukirekura ni gitabo wa mugani ni cy'abajene ni cy'abajene gitabo ni cy'abajene burushaka kurambagiza iki gitabo ratugisoma nakazi ke umuntu twa pare na marene yego muri iki gihe abenshi bahitamo ababerewe n'amafoto yego bafite taye nziza mbese beza beza ku buryo ku mafoto bizaba bigaragara ko bafite pare mwiza subiye ko twibwenda muri gaturika bigoye kubera ko ugomba kuzana wa wundi uri ku ikarita ya ngombwa uri ku ikarita y'abatisimu twibwe nicyo kiza kibaho pare na marene uravuga hiye sabere ka nkubwire yuko mbere yo kuvuga no kuri pare na marene hari kindi nkubwira cyambabaje hari noneho n'ababyeyi bawe ukaba uje ufite amari yo kugira ababyeyi bawe mama na papa kubera ko mama atagitegura urugo neza agagire gute ugashaka wa mugore w'umusirimu uzi kuryamisha imisatsi neza mama yibera mu murima hano mama kwerera mu rugo afite amagano mu ntoki ati ntaga azabona uko aseruka azabishya amafoto c'est dommage none se icyo gihe kugira kubise akubyara ko wa mugoye ninde wamufashije ninde waje ngamusimbure abashe kumva iby'ibise byawe uvuka aho rero navuga ngo nyine birababaje ko umuntu ashobora kugira igihe cy'ubukwe agasimbuza umubyeyi we hari nabagira gucya bagasimbuza aho basabirwa wenda n'uburyo ubu n'ubushaka gukorwa bitewe nuko ariko ubukwe bwari gahuza miryango kujyana umuntu iwanyu hahandi mu rutoki mu makawa munsina n'abaturanyi bati ese mukandori yakoze ubukwe abana bakaza bakakubyinira byari biryoshye twagira abizi kera tukibyiruka twagira gahunda zo gukinira abageni tugakinira abageni tukamenya gukina nabango niba nitorero ry'abana ryabaga ari navuka ngubwira ngo hari Valeri buri azagiye ziducika nta muntu wabyirutse utarakiniraga abageni kandi bikaryoha kandi ubona abantu bakabyishimira ariko kuri kino gihe rero ugarutse kuri pare na marene rero pare na marene kwa kundi nyine ufate nkuko wabivuze uwo mubyeyi ubona nyine uberewe n'amafoto n'umugabo uberewe n'amafoto hanyuma nyine ngo baguherekeze mu byukuri cyo bashimyeho ni yasura kugira ngo baryoshye amafoto abo ngabo ni ba pare na marene barangirana n'umunsi w'ubukwe ni wa wundi wagira ikibazo ntagufashe agihereye hasi ngo aguheke kuko nyine wamutoraguyaho mu nzira kuvuga uti niwe waryoshya abantu barakubwiye ati kanaka niwe wapare neza utanamuzi mutaranabaye ubundi pare rero ni uwo muntu ukuzi ni umwe muri kiliziya tuvuga umwishingizi ni umuntu wakwishingira wahuye n'ibibazo no mu rugo akaba yaza kandi aba yarakureze kuva kuri batisi aba yarakureze ubundi ukwishingira bivuze byinshi sabe wubatse umuntu akaba yaza tuvuga ntago nzaho utuye ukaba utuye mu nzu wenda ukodesha nyirinza akaza ati sohokamo pare n'icyo yagombye kuza agakora bati oya nimureke umwana mumwihanganire umuhungu wanjye nimumureke abari mangaye arimo amezi atatu yose atishyura akayaba hagasigara avugana nawe ati mwana wanjye rero dore warisumbukuruje genda ushobora k'inzu ukwiye kujya wishyura ariya nzu ya magana ngaho yivemo yihorera ariya wenda akayagutwerera ariko nawe ubukuyemo isomo umuntu wakwimana ariko nyine pare na marene tubona kuri iki gihe nabo ngabo noneho naba pare na marene tubona kuri iki gihe ku mbuga nkoranyambaga abantu nyine bagenda bakigisha ibyo biboneye n'ibyo bishakiye mu buryo butarimo ubushakashatsi no mu buryo bw'imvugo navuga nyandagazi hari uburyo na kera bagira uko bahanura abana bakabahanurira mu gikari aho ngaho mu kirambi bakababwira ibyo bababwira kandi bakabibwira abandi bana bagiye ntago ibyo ababyeyi babwiraga abana b'abakobwa ntago ari ibyo babwiraga abana b'abahungu abana b'abakobwa bababwiraga mu rubohero mu gikari cyangwa bari gucunda amata nyamara abana b'abahungu bababwiraga mu gitaramo batuza bakagabosha enda gira gutya enda ngwino uhige enda wivuge urumva rero ko kuri iki gihe biratandukanye aho usanga noneho umuntu ajya hari akavuga ubwira bose ndetse n'abatagombye kumva ibyo uvuga nabo ukaba wabwiye aho abarimo gukosa cyane yego yeah hari indahiro y'abageni mu kiriza niyo nshaka ko dusorezaho muri rya sakramento ryo gushyingirwa abahana hagati yabo ni indahiro ikomeye ariko abantu bashobora kuba badatekereza isohokere iyi ndahiro ndashaka ko udufasha wenda abantu bayumve neza n'umuntu utegura kuzajya kuzarushinga amenye ikintu aba agiye kurahirira imbere y'Imana urakoze iyo ndahiro ndumva narayifashe mu mutwe kuko abenshi batunyira imbere umugabo aratangira cyangwa se n'umugore akaza kubivuga akavuga ngo njyewe avuga afatanye yahaye ikiganza umugore wamureba mu maso njyewe akavuga amazina ye nemeye ko wowe akavuga amazina y'umugore we umbere umugore kandi ngusezeranyije ko ntazaguhemukira mu mibereho yacu ari mu mahoro no mu makuba waba muzima cyangwa urwaye ku buryo nzagukunda kandi nzakubaha iteka ryose kugera gupfa
akantu sorejeho rero iteka ryose kugera gupfa iteka ryose kugera gupfa mu byukuri ndahira ubona abageni bayirahira koko bayitekerezaho iyo ndahiro rero iyo nigisha abageni harekeza nkunda kubabazaho kandi babagomba kukimenya no kuvuga ngo mbere tugendeye ku ijambo ry'Imana nko kwa rwimbaje ndo umusaseredoti mbere hari kibazo nkuko tubisanga mu evangeli ya Mariko umutwe wa 10 abafarizayi nabigisha amategeko babaje Yesu bamwinja baramubaza ngo ese biremewe ko umugabo yasenda umugore we ku mpamvu ibonetse yose nawe umva ku kajambo ku mpamvu ibonetse yose mu yandi magambo umuntu nakosa nkaba ndambiye kubana nawe nicireho nigendere Yesu arabasubiza ati subundi byanditse gute mu mategeko Musa yabategetse ati Musa yadutegetse yuko umugore nakosa umugabo yemereye guhamagara umuryango kandi kagapapuro akamusenda bagatandukana Yesu arababwira ati ibyo ngibyo byari amabura kindi na amabura kindi naho ikimana yabumbiye hamwe ubwo ni Mariko 10:9 ikimana yabumbiye hamwe umuntu ntakagitandukanye bivuze ikiro vugutse iyo ngingo abiki gihe ubona bayitayeho ntago bayitayeho nyine aravuga ka tubane kama mbaya mbaye nishaka ibi myaka 2 tuzatubanye nzaba nkacishije nzaba nkacishije tubane imyaka 2 yonyine cyangwa akabikora abizi neza ko batazabana burundu akareba ati ah ari amasore twasabe nabonye agenda mu modoka nziza nindamuka nkundanye nawe iriya modoka nyanze zagira aho uruhare kimwe cyakabiri nzaba nkigifite nabonye atuye mu nzu nziza nta uzansuzugura urukundo akaruguhata mu gitondo saa 6 nimugoroba nk'ibinini byakororo kino rugashyira rukagufata rwamara kugufata ubwo nyine bikabaye mahwi akazawe mu mutima we ntafite ko muzabana iteka ryose kugeza gupfa ahubwo akavuga ati tuzabana kugeza igihe kwihangana birangiye cyangwa se ibyo nshaka mbigeze ibyo nibirahirira imbere y'Imana nibyo nisemo hano hano ngo ishingiro ry'urukundo ese urukundo nkunda kanaka rushingiye kuki ariko rwa rukwiye kuba rushingira kuvuga ngo kanaka turabanye kandi hari jambo njyamvuga ngo burya nta mwiza gusa ubaho umwiza gusa n'Imana kandi nta mubi gusa ubaho umubi gusa ni shitani Nuguvuga ngo mugenzi wawe mugiye kubana wumve ko ari umuntu ntabwo ari umumarayika ashobora gucumura gerageza rero ushake ikintu wamwumva wamwihanganira ahubwo uzamura ibyiza muri we kugira ngo bikugirire akamaro kuko ari we bigirira akamaro kuko yabaye mwiza niwe biryohera numva rero aho ngaho nk'iyo ngo warumbajije abantu barakwiye kwishyiraho umutima kuko nindahira iteye ubwo bubundi kugeza gupfa nindahira ikomeye Umusore cyangwa umukobwa wifuza kurambagiza akabona wa wundi we ni wewe nkuko iki gitabo kibivuga ndamushishikariza gusoma iki gitabo yego aka gatabo karimo utuntu twinshi kabisa karimo ya mitego byabindi tujya kugisha inama byabindi ubujya gusacinga kuri Google byabindi ubutegereje kumva mu biganiro bya runaka wizeye ko ari we umuntu uvuga ibintu byubaka ingo aka gatabo karimo byose kuba jeune yego Padi reka twihute bitabo ni byinshi tusigaje cya ibanga riramba hari n'ikindi kiri inyuma turi bugereho cyo noneho urarwubake cyane nimero ya kabiri aha ibanga riramba yego ndabona ifoto ya Francois na Yvonne Solange umudamu we yego iki gitabo kubera iki iyi couple ya Ngarambe na Yvonne urakoze cyane iki gitabo kubera iki ni cyabo bimeze gute yego uyu muryango wa Francois Ngarambe Francois Save Ngarambe ndetse n'umudamu we Kagoyire Yvonne Solange n'umuryango uri model bafite experience buryo umuntu agiye kuvuga akagira icyo avugiraho umuntu aramwumva aba bantu bamaranye imyaka irenze 25 babanye nk'abashakanye suko mu buzima bwabo ibibazo bitabuze ariko baracyari kumwe kandi baracyahamya ko bakundanye kandi si ukubivuga mu magambo turabibona kandi nk'uko nabo babyivugira muri iki gitabo bafite aho babikuye ku muryango wa Rugamba Spiriane na Daforoza bagiye baba hafi bakabagira inama babikuye ku babyeyi babo babikuye ku burere bahawe ariko niryo nicyo mpamvu n'isi iki gitabo ibanga riramba kuko nabaje impamvu mu maranye no myaka yose ibanga niriye aya magambo rero nayo ngayo yuko urugo rwubakiye ku mana ruraramba urugo rwabo rwubakiye ku mana imana batojwe bakibyiruka batojwe n'ababyeyi babo imana bagiye bamenya kandi nabo bakayikorera bakuze banyuze mu muryango wa Rugamba Spiriane n'indi miryango babamo ya community ya Emmanuel bitagatifurizamo warubaje rero iki gitabo se ni cyabo bimeze bite igitabo ntago ari cyabo navuga ko dufite uko twagifatanyije kuko uyu umugabo Francois Ngarambe ni umwarimu wanjye
yaranyigishije kandi twaramukundaga yazaga kwigisha yatwigishije isomo ryitwa Empire Greco-Romaine ndi irutongo muri za 2003-2004 ariko ndibuka kuntu yazaga kutwigisha urumva kwigisha abafaratiri abantu bari mu nzira yo kwimana ariko yasohokaga avuza Yvonne Solange nk'inshuro nk'icumi kandi urumva kwigisha Empire Greco-Romaine ntaho bizahurira na Yvonne Solange ariko yavuga ikintu ati no ati Yvonne Solange ntago afite kuntu yavugaga rero mu buryo abivugamo ukumva se romantiko si ati no ati Yvonne Solange ntago ibyo yabyemera rero ikintu cyose avuze Yvonne Solange ari mfite amatsiko yo kuzabona Yvonne Solange rero numvaga kuri akamuvuga buri gihe umva numvaga ari umuntu udasanzwe naje kumubona koko ni umuntu udasanzwe n'umubyeyi mwiza aho rero bafite uko batanze iyo temoignage yabo icyo rero muri iki gitabo harimo temoignage yabo harimo temoignage yabo mu ijambo ry'ikazi yagihaye yasomye content yacyo hanyuma atanga n'ijambo ry'ikazi iki gitabo anashishikariza abantu kugisoma ariko cyane cyane bikubiyemo nuko kubwira abantu yuko urugo rwubakiye ku mana ruramba harimo inama n'impanuro bibiri igira abashakanye harimo ubwo buhamya n'uburyo ukurikije ijambo ry'Imana rikumurikiye uburyo wamenya kwitwara niba uri umugabo uko wakwitwara niba uri umugore uko wakwitwara niba uri umwana uko wakwitwara ndetse abapfakazi uko bakwitwara impfubyi uko zakwitwara babandi batandukanye mu mategeko cyangwa se mu buryo butandukanye bafite uko bakwitwara tugendeye ku ijambo ry'Imana aha rero niryo banga ririmo kandi arangira n'abandi yuko hari Zaburi yavuzeho y'ijana na 127 umurongo wa mbere aho avuga ngo niba uhora hatari wowe ubatse inzu banyiri kuyubaka baragokera ubusa ni ukuvuga ikiriho niba tugiye kuba ku rugo abantu buriya hari ikintu wakwitegereza kera mu muco nyarwanda iyo umwana yabaga agiye kubaka mbere y'uko iyo nzu ayijyamo bazanaga abakuru mu muryango bakaza bakagira ibintu bashyiramo mu nkingi za yanzu bavuga n'amagambo kugira ngo itazasenyuka cyangwa abanzi batazabatera ariko abakristo twebwe iyo umuntu amaze kubaka inzu mbere y'uko ahitahamo akora ubukwe ashya kureba umuseredoti akaza guha yanzu umugisha agatera amazi y'umugisha iri jambo ry'Imana rero bararisoma avuga ngo niba uhora hatari wubatse inzu banyiri kuyubaka baragokera ubusa ubwo tuba tugira ngo tubwire rero batse urugo yuko muramenye nimwubakire ku Mana kandi muzayiha umwanya mu buzima bwayo kuko bizatuma munezerwa usanga ari iki abantu bakwiye kwigira mu buhamya rero bwa Yvonne na Ngarambe yego ushingiye ku byo wenda bakubwiye baguhaye muri iki gitabo ku bantu bazagisoma wenda bazabona details zirenze ibi ngibi urimo uravuga icyo bazigiramo ni kimwe twavuze kandi iryo banga barari bameneye ahubwo nyiragano bagombye kuba bazi iryo banga bakaremenya kugira ngo rwabo rumere neza icya mbere bagomba kwigira hari ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa abashakanye bakunda Imana kandi nabo bakundana iryo jambo nange ndarikunda hahirwa abashakanye bakunda Imana kandi nabo bakundaga mbere na mbere abashakanye nibabanze bumve ko gukunda Imana bizabafasha kubaka urugo rwabo Imana bayishyireho centre y'umuryango wabo bagira igihe cyo gusengera hamwe nk'abashakanye bagira igihe cyo gusengera hamwe n'abana hari ibintu binezeza cyane iyo ngiye nko mu rugo bakavuga bati reka dutere isengesho urugo rurimo umugabo n'umugore n'abana batoje ibyo ngibyo wajya kuryama abana bakaza bati duha umugisha bakabwira papa ngo abahe umugisha papa akabaha umugisha nabo bakawumuha mba numva ako kantu kamfashije kuvuga ngo uyu mwana watojwe isengesho hari uko azakura numva rero harimo uko gukunda Imana harimo ubwabo gukundana ikindi harimo kwihanganira ubuzima babayemo uhere no mu kurambagizanya nk'uko babivuga ntabwo byose byari mahwi cyane cyane ari ku ruhande rwa Ngarambe ndetse no kuri Yvonne ku ruhande rumwe hari igihe bageraho bagashwana bakirambagiza yego umwe agahindukira akaba yumva kireba hariya undi akomaga kireba hariya bakongera bagahura harimo rero kwa kwihangana kwa gutegereza nuko babivuga uziko inkwano yasubijwe mu gutangira bwa mbere inkwano yari yarabwo mwarabwumvisha inkwano yarashubijwe bivuze ngo Yvonne yari yabivuyemo ati byararangiye mbivuyemo iyo rero Ngarambe yivumbura nk'abasore b'iki gihe ngo yanteye akadobo ndagiye akigendera ntabwo uyu muryango uba uriho ugejeje kino gihe habayeho kwihangana ku ruhande rwa buri umwe agafata igihe aho rero niho mvuga yuko byaba navuga ngo ni wewe navugaho kuri wewe urese yavuga ngo ni wewe hari ikintu cyanditse hano muri iki gitabo byanshimishije Ngarambe amaze gukorera ijambo ry'ikaze hano hasi yaranditse ngo Ngarambe François wakagoyire Yvonne Solange wa iryo jambo wa nge numvaga yaragomba kwandika ngo w'Imana na akandika Ngarambe François na kagoyire Yvonne Solange na ariko arandika ngo wa
Miyandi magambo niyo presentation y'umugabo yagombye kuvuga niyo presentation y'umugore yagombye kuvuga ndikanaka wakanaka miyandi magambo ntukoreho reba ariko ntukoreho kuko ndikanaka wakanaka ati ndi François Ngarambe wa Kagoire Yvonne Sarange aka kantu karanshimishije kanyereka ofo urukundo rwabaho ruri ari umuntu utazi imiryango ya editing ya editing nange nashatse kugasiba ndabimubaza eh guko yamaze kuyimpa narimubajije nese arambwaga ati oya ati nuko twabitekereje ubwo rero nuko bimeze kandi ntubihindure ntabwo nabihinduye rero twasohoye igitabo karakajambo karimo karerekana byinshi rero ku gifuniko inyuma hariho ngo urukundo n'umunezero nibwo buzima bwacu yego Yvonne na François cyangwa nibo mu byo bavugaga narotonye muri ya jambo mu byo twaganiriye barambwira bati twebwe mu rugo rwacu urukundo n'umunezero nibwo buzima bwacu François Ngarambe harahana abivuga avuga ko yigize kugira icyifuzo cyo kuba kwihimana kuba padiri ndetse rwose arwana nabyo iyo dosiye kurambagiza no kujya mu bakobwa ntago yaririmo ariko igihe kirage rero asenga abona umuhamagaro uwari we amaze kubona umuhamagaro bwa tumuhamagaro wa mbere nuwo kwitagatifuza nuwo gukunda kuko burya twaremewe gukunda mbere na mbere ariko urwo rukundo akagira icyerekezo cyaro yasanze rero muhamagara zawe ubamo ari kumwe na Yvonne Sarange we aha rero niho iri jambo narishyize inyuma mvuga ngo urukundo n'umunezero nibwo buzima bwacu kuko niryo banga iri banga rizavamo rivuye mu kubaha Imana rizabaha kugira urwo rukundo n'umunezero birambye aha ngaha kandi nahise nkomoza kwibaruwa ya Papa Francisco yitwa Amoris Laetitia ivuga ngo ibyishimo by'urukundo uyu muryango rero mbona ari umuryango ubaho mu buryo bwa Amoris Laetitia mu buryo bwo kugira ibyishimo mu rukundo rwawe uko arashaka kugira urukundo ariko ntibigaragare ntibagira ibyishimo ntibigaragare byabimaze iki se ntacyo yabimaze buriya navuga ko ari mariage ishuwe umuntu wese washatse umugore cyangwa ashaka umugabo uno munsi akaba atishimye ni mariage ishuwe wongwo yarahombye aha mwabyumvise reka wenda iki gitabo tukivaho padiri yababwiye byinshi kuri cyo nako ni duke kuri cyo yego abagikeneye nabwo hano muri Saint Famille kirahari niyo nyandiko ngira ngo Amoris Laetitia nyandiko ya gishumba ya Papa Francisco ni nyandiko nziza nanye narayumvise narayisomewe nayumvise ari mu buryo bwa audio ni nyandiko nziza nayo abantu bayikeneye ba bayishaka mu ma hano nkano muri Saint Famille ndumva bayibona padre reka dufate ikindi gitabo cya kane muri bya bindi waje igitabo cya kane twamuritse uyu munsi cyitwa urugendo dufatanyije kuba ku rugo umuryango ni urugendo iki gitabo hari habageni yego hari abageni washyingiye ni igitabo kivuga ibiki muri rusange yego aba bageni rero ubwabo reka bomperaho ni abantu nzi neza ni Philibert na Clarisse bakaba batuye ubu ngubu muri Canada ariko bombi ni abanyarwanda mu kubashyingira ntago nabashije kugira amahirwe yo kuba mpari bashyingirwa mu kiliziya kuko bashyingiriwe iyo ngiyo mu mahanga ariko bashyingirwa mu byo gusaba no gukwa nari impari nange nari mu basaza bari batoragijwe mu basaza bambitswe ingofero rero navuga ko nabonye ko kuba ku rugo ari urugendo mpereye ko nange nari mbazi nk'ubuhamya bwabo ko bamenyanye ko bagiye bakundana no kuba umunsi bafite aho bahuriye batuye hamwe uko Imana yabahaye umugisha bakaba bafite umwana hanyuma ndabegera mbasaba ko twakorana iki gitabo basoma ibyo nari nanditse muri iki gitabo hanyuma mbasaba ko bagisoma nabo ubwabo ndetse bakampa ubuhamya bwabo muri ubu buhamya rero muri iki gitabo mu page ibanza harimo ubwo buhamya bwabo ariko ndavuga yuko atari bo bampaye ijambo ry'ikaze kuko ijambo ry'ikaze ni seri imakiri wenda turamugarukaho abangaba rero nk'uko wari ubivuze kubaka umuryango n'urugendo ariko n'urugendo dufatanyije mbere na mbere dufatanyije bande ubu wareba hano yakwibwira yuko ari urugendo bafatanyije uyu munsi ubukwe bwabo ntabwo ari byo mbwira abantu yuko buriya urugo rw'abashakanye cyangwa umugabo n'umugore buriya rutangirira mu gusamwa kw'abana iyo havutse cyangwa iyo havutse umwana w'umuhungu burya havutse umugabo w'umuntu kanaka tutazi
iyo havutse umwana w'umukobwa burya bahavutse umugore w'umuntu kana katutazi bakwiye kubaha nk'umugabo n'umugore w'abantu tutazi taramenye nkavuga ngo cyagire ruko uwa mwana yagiye arerwa yunganirwa nibiriho uko umuryango mwakiriye uko igihugu gifite gahunda yo gufasha abana no kurinda ihungabana ryabo uko igihugu kigenda kitamu kujyanye no kuvuza abantu ibyo byose birimo niyo mpamvu kino gitabo navuga ko ni igitabo kirimo ubushakashatsi bugaragaza uburyo umuryango uhagaze kano kanya mu gihugu uburyo witaweho ndetse n'izo nzego zigeze zitandukanye n'imiryango ifasha kugira ngo urugo rwubakike neza ariko navuga ngo nubwo kubaka urugo kubaka umuryango ari urugendo n'urugendo burya mu muhanda ushobora kugenda ugasanga hari abantu baguharuriye kaburimbo ngendamo singe wayikoze hari abandi babikoze ariko gutera intambwe ngo nyigendemo ni ibyanjye urwo rugendo njyewe umugabo cyangwa umugore ninjye uzatera intambwe ngana imbere naho uwo muhanda ushobora kubuhari iyo nzira ishobora kubihari kugenda ruhari ariko nuzatera intambwe ntaho uzagera uzaguma aho uri kano kanya nicyo ngicyo navuga ku bijyanye n'aba bantu hanyuma rero ijambo ry'ibanze ni rya Ser Immaculée wa Maria Ser Immaculée wa Maria hano haragaragara ifoto ye wa Maria muramuzi Immaculée no mu washinze famille Esperance washinze famille Esperance no mukira witangira umuryango kandi ukunda ubwo butumwa kandi nubundi abukoramo uko nubundi n'umuyobozi w'ishuri ararera bari umuntu arera abari mu mutima w'umuryango kuko navuga ngo ararera igihugu ararera umuryango aha rero uwo muryango yashinze nawo tuwukomojeho uko niwe watumye tunamumenya nk'umuntu ufasha umuryango afasha ibyiciro byose by'umuryango haba abana haba urubyiruko abitegura gushyingirwa ahanga hanavuga ko nange ngiramo uruhare kuko ndi umwarimu muri Famille Esperance nigisha abageni kandi ntago twigisha mu Rwanda gusa twigisha no hanze y'igihugu aho rero kimwe n'abandi bagenzi banjye babarimu dufatanyije muri ishuri ry'umuryango aho naho ngira ngo yatanze amahirwe ko umuntu ashobora no kwigira umubana atari ku butaka bw'u Rwanda bitewe n'impamvu z'imirimo akora aherekeza kandi abapfakazi aherekeza imiryango isanzwe ibana aherekeza abagabo kwabo agaherekeza abagore kwabo agaherekeza ababyariye iwabo kuko ababyariye cyangwa se wenda abafite impamvu z'ubuzima zatumye barimo kurera abana bonyine ari abadivorce cyangwa se abasepare aho ngaho rero navuga ko uyu mubikira yagize akamaro gakomeye mukuma rero ijambo ry'ikaze aha namwiyambaje ngira ngo ese nshakaho ko ampa icyerekezo nk'umuntu maze igihe afashe umuryango duhagaze hehe muri iki gihe urwo rugendo rwo kubaka umuryango turuhagaze mu dutekano kanya rero ubuhamya nk'uko butanga yerekana ko kubaka umuryango nyine ari uguhozaho ariko hifuzwa yuko uko umuryango witabwaho kugira ngo tugire umuryango ushoboye kandi utekanye ubwo muri iki gitabo muri make ni urugendo rw'abashakanye cyangwa ni urugendo rw'umuryango muri rusange ni urugendo rw'umuryango muri rusange umuryango muri rusange uhereye ku mugabo n'umugore ariko inyuma yabo turahabona umuryango mugari imiryango yabashingiye inyuma yaho turahabona amadini n'amatorero bafasha umuryango inyuma yaho turahabona imiryango itigenga ifasha umuryango inyuma yaho turahabona igihugu niyo mpamvu mu gusoza hano muri iki gitabo ari naho ngaragaza ibijyanye n'amategeko arengera umuryango kuko nayo ni inkingi ikomeye ifasha kugira ngo rwa rugendo tugiyemo ese ko tugiye mu rugendo tuzi uburenganzira bwacu n'inshingano zacu niduhura n'iki kibazo ni irihe tegeko rizaturengera ni ubuhe budahangarwa dufite imbere y'ikintu iki n'iki ni ubuhe burenganzira dufite imbere y'ikintu iki n'iki yego mukanya hari akantu uvuze kajyanye n'umuntu washinze urugo ariko ubu ngubu akaba adatekanye ngo yarahombye hano hari urugero watanze rw'umuhanzi witwa Niyo Bosco ngo ufite amahoro waba ukungahaye ndanamukunda cyane uriya muhanzi ni mu rugo ahangaha rero ahangaha ushobora kuba bihura n'uburyo navuga bijyanye no gushaka imitungo aho mu bijyanye no guhitamo abantu bazabona usanga akantu benshi kuri iki gihe birukankira mu gushaka umuntu ukora ko afite imitungo ngo umusore ufite ikofi yeah, umusore ufite ikofi kandi nyamara usanga ko umunezero w'abashakanye reka nkubwize kuri sabe umunezero w'abashakanye utandukanye n'ubutunzi hari abantu benshi tuzi batunze ibyamenyo kune ariko mu rugo umugabo n'umugore bakaba badaheruka kuryamana ku buriri bumwe umwe afite icyumba cye kirara kizengurutse undi akagira icye undi afite imodoka ye nziza afite porutaye undi akagira iyo abana babarira nkaho wagira ngo ni koperative umwe yishingiye kujya muri hira undi yishingiye amakaye n'ibindi uwo munezero mu muryango ntago urimo bakura umunezero ahandi aho rero navuga yuko rwose ubutunzi ariho navugaga uwo muhanzi waririmbye ngo ufite amahoro waba ukungahaye iyo abarira abashakanye bagiraga uwo bumwe ubwumvikane rwa rugendo bafatanyije bakarugira mu buryo bwo gushaka amahoro iyo umuntu ari mu rugendo ashobora guhura n'ahantu
akanyerera ashobora kugwa ariko iyo ufite mugenzi wawe arakubyutse kandi handi mu rugendo niba turimo tugenda navuga ko gushakana cyangwa se kuba ku rugo no gutangirana urugendo umugabo n'umugore batangirana urugendo batazi neza aho bagana ariko bakiyemeza kuzahanyura bakavuga bati niduhura n'ibyiza tuzabisangira niduhura n'ibibi tuzabifashanya kugira ngo tubashe kurenga aho ngaho aho rero navuga ko urwo rugendo ntibazaho rugana kuko igiye gushaka umukobwa cyangwa umuhungu agashaka cyangwa agashaka umuhungu ngo babane ntibazi ko bazabyara ntibazi ko bizagenda gutya ntibazi igihe bazatandukanira ntibazi ko umwe azapfa nyuma y'iki n'iki ntibazi ko bazapfusha bagiye kubana ariko icyo cyerekezo ntago bakize ariko bariyemeje n'ukwiyemeza tugiye gufatanya uru rugendo kandi tuzagera ku iherezo aho rero ntago mwabigeraho mutumvikana ngo mufashanye yego yego dusoje ikiganiro twagiranye na Padiri Amerika Victor wabamurikiye ibitabo bine mwagiye mubibona turanabibereka neza ku mashusho kugira ngo nimujya no kubishaka mu maguriro y'ibitabo bizaborohere kumenya amazina yabyo hari ubutumwa ufite ku bantu basanzwe bakunda inyandiko zawe yego nicyo kintu dusorezaho yego mu byukuri ubutumwa naha abakunzi b'inyandiko zanjye icya mbere ni ukubashimira kuko mpari kubgabo kandi navuga ngo hamwe nabo mbona intege bampa imbaraga nkabasha gukomeza uyu murimo wo kwandika ni umurimo utoroshye ariko imbaraga nzikura mu kuba abasoma ibyo nandika bavuga bati biradufashije ha rero navuga ko nagiye mbibona ubwo buhamya mu buryo butandukanye haba muri 2019 ubwo namurikaga igitabo cyanjye bwa mbere ku mugaragaro kitwa nzonemeye byampaye imbaraga hanyuma mu kwezi kwa cumi kw'2020 nsohora ikindi gitabo cyitwa urarwubake cyane igitabo cyakunzwe cyane kandi cyagiye kimpa ibitekerezo byo kwandika n'ibindi by'umuryango hanyuma ngira ngo muri mwaka none ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu nasohoye igitabo cyitwa muzabamenyera ku mbuto bera none navuga ngo nyuma y'ukwezi kumwe n'igice ku kamezi abiri ntago agezeho ntago biraruzura mbashije gushyira ahagaragara bino bitabo bine nagira ngo icyo mbabwira bya mbere no kongera kubashimira kandi no kubasaba kunshyigikira no gukwiza ubutumwa nandika kugira ngo tubusangire kandi kunshyigikira n'ukunyunganira nawe udukurikira nawe ukaba wakwandika igitabo cyanyunganira kugira ngo navuga ngo dukumire ibyabangamira umuryango turimo twitagatifurizamo kandi umuryango waduhaye kubaho ndabashimiye rero cyane ntago nasoza kandi ntanashimiye Isimbi ndetse n'abakozi bose b'Isimbi kuko bagiye bamfasha mu buryo kugira ngo tugeze ibikorwa ku bakunzi ba Isimbi TV yego reka dushimire Padiri Victor America ku kiganiro tugiranye nawe kandi bashishikariza kuzagura ibi bitabo harimo ibitabo byiza by'umwihariko ku muryango uhereye ku kurambagizanya uhereye mu burere bw'umwana kugeza umuryango wayo umuryango ukabaho reka dusoze n'isengesho murakoze ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen twongeye gushimira Nyagasani ko waduhaye aka kanya keza ukagenda ko duhurira aha ngaha kugira ngo tuganire ku cyakuba ku muryango ni wowe wagennye ko igihe kigera umugabo agashaka umugore igihe kigera umugore agashaka umugabo turagusaba ngo uduhe kubona uwo mugisha n'ibyo byishimo bituruka mu muryango umuryango nk'aho washatse gukorera igitangaza bwa mbere kuko igitangaza wakoze wagikoreye mu bukwe bw'ikana mu Galileya nk'uko tubisanga mu Ivanjili ya Yohani umutwa wa kabiri umurongo wa mbere turagusaba ngo n'ubundi ukomeze ukore ibitangaza mu miryango yacu wubakire abifuza gushinga urugo rukomeye rwubakiye kuri wowe kandi abakomerekeye mu rukundo ubomore ubahanagura amarira ubahe icyerekezo gishyashya twese tunyoterwe kandi dushimishwe no kuba wawe twitagatifuriza mu muryango waduhaye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen.